Mwami wanjye Yesu, uri ngabinkingira, ungose imbere n'inyuma, singikangwa na Satani. Mwami wanjye Yesu, uri ngabinkingira, ungose imbere n'inyuma, singikangwa na Satani. Mwami wanjye Yesu, uri ngabinkingira, ungose imbere n'inyuma, singikangwa na Satani. Satani nubwo ari umwanzi, aneza ibibazo byinshi, ubupfubyi no kwigunga, ubukene ndetse n'indwara, gupfusha no kwiganyira, abanzi bahagurutse kurwanya, ariko ijambo ryawe rikankomeza umutima. Mwami wanjye Yesu, uri ngabinkingira, ariko ijambo ryawe rikankomeza umutima. Mwami wanjye Yesu, uri ngabinkingira. Mwami wanjye Yesu, uri ngabinkingira, ungose imbere n'inyuma, singikangwa na Satani. Mwami wanjye Yesu, uri ngabinkingira, ungose imbere n'inyuma, singikangwa na Satani. Satani nubwo ari umwanzi, aneza ibibazo byinshi, ubupfubyi no kwigunga, ubukene ndetse n'indwara, gupfusha no kwiganyira, abanzi bahagurutse kurwanya, ariko ijambo ryawe rikankomeza umutima. Mwami wanjye Yesu, uri ngabinkingira, ariko ijambo ryawe rikankomeza umutima. Mwami wanjye Yesu, uri ngabinkingira, ariko ijambo ryawe rikankomeza umutima. Mwami wanjye Yesu, uri ngabinkingira. Amen. Imana yacu ni umugenga w'ibihe, imenya byose n'ibitarabaho, kandi igenera umuntu wese ibimukwiye mu gihe cyabyo, kandi igenera umuntu wese ibimukwiye mu gihe cyabyo. Imana yacu ni umugenga w'ibihe, imenya byose n'ibitarabaho, kandi igenera umuntu wese.